inzara, umugore utazigera yahukana ngo namukubise, umugore utazigera abura icyo kurya. Yewe, nushaka na mayonnaise nzayikugurira, ariko ni ukuri wihangane, sibyo? Ni ukuri, I love you bébé, ndagukunda bimwe byahatari, ariko ngukunda, umva. Mana, ndagukunda. Reka mbikubwire neza, nujya no gushaka undi nshuti cyangwa undi mukunzi, icyo uzubahiriza, urukundo ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari ubugayi, si agatuza, ntabwo ari amashuri, urukundo ntabwo ari imitungo. Akira aya mafaranga. Natanze. Kwanza njye mbanze nkwereke. Amafaranga nayo nshaka. Wanayakenyerera. Ikizamini mwese mwagitsinze, mwabitsinze. Udufaranga, udufaranga. Oya, ibi ntabwo N'ubundi no. nta kintu ngenda ibuye amase, okay, ntacyo tuyajugunye. Nta kibazo, uberekeye aha ngaha nabyo ndabireba nyuma. Ariko rero banza nanjye unyumve. Urayanywa, nayanywa. Ikindi cya kabiri, iyo mvuka mu muryango ukennye, babandi batunzwe no guhingira abandi, ariko ngufitiye urukundo. Nta modoka ngira, nta muntu wo mu muryango wacu wize atunga imodoka. Rwamitwe. Umeze ute se? Njyewe nyine nari ngeze ahandi ari ya portail itukura. Y'ahantu hari ibiziba nyine tu. Aha, uriya mukobwa tumaze iminsi dupfa, urabizi, iyo duhuye ambwira ko agukunda, urumva? Nanjye namugera akambwira ko ankunda. Uyu munsi rero ndagira ngo ibyacu bive mu mazina. Okay, aho atuye njye ntabwo bindeba, ahubwo reka nkwereke. Wowe zamuka, urumva? Uze duhurire nyine hari imbere ya hariya hareka ibiza, hari imodoka zagiye zikandagira. Hanyuma tumubaze niba dukunda koko, ubwo nyine uwo yemera ko akunda arahita aharira undi. Okay. None mbivuge kangahe man? Nuriya mukobwa tumuhamagare, ibintu bive mu nzira bisobanutse. Okay, ngiye kugutegereza hariya. Niba ari ugutereta, uzagenda utereta abagore se barabuze, tumuhamagara ugenda ugatereta n'umugore wabyaye gatatu cyangwa kane, icyo upfa ni ukubona umukunzi. Ntabwo ngiye ibyo bindeba rwose, mbabarira. Nubwo wenda naba nshaje, nari n'umukire, ariko urukundo ruta Gabanya amafaranga. amagambo bro, gabanya amagambo. Ko twageze haruguru y'iwanyu se, turakubona se? Tambuka, tambuka, tambuka. Reka tujye inama, sibyo? Turi iwawe umukobwa niwe twaje kureba twembi. Shaje uvuga urasa ku ntebe. Turi iwawe umukobwa twaje kumureba twombi, noneho aya namuhamagaye, reka agere aha dukiranure, cyo cyaba cyiza. Cyo bugufi kwanza mubwiye. Oya, ntabwo aca bugufi. Yewe. Ushaka kuntwara umukobwa. Ibintu bitumye turanga, urumva, ugiye kumara umukobwa cyangiye nkuhari. Ubwo muri twa harimo uri bumutsinde. Niba wemera kuzibukira umume tutiwe tunabura, Yewe. cyangwa se niba ushaka ko ariwe udukiranura, ugiye kuza byivugira, kandi wowe uraseba, ndabizi. Yanaje, yanaje, si wuyu? Haguruka muhagarara aho dukiranure agahange Ikibazo cyo wagiye kugaragara. Musuhuza mwese ngo mbakirane. Wanjye reka Ni nka muri mwisuhuze. kurwanira basi. Wambabariye rwose, ukangunda, ndakwinginze. Haguruka nyine, ibyo byihorera. Uranyemereye se? Nyine haguruka, ndakwemera sina. Ariko mbabara rwose, undi ni ibi bisambo by'ikigali. Ariko se Nyine umuntu ngaho haguruka. oya, umuntu asuhuza umuntu ameze nk'umuntu ugiye kunywa. Ubwo wari uri gutera ibisi bibaritera bameze gutya. Reka umuntu mukuru icyubahiro n'umukunzi wawe. Nta mani mugihe. Wabibonye. Muzajye mubanza mumenye n'uko urukundo rumera. Hanyuma se ko nshimye mwese ngo murankunda koko? Ese murankunda? Ndagukunda. Nako njye ndagukunda, nta nubwo njye ntabwo ari tu. Ndagukunda. Urankunda? Fatira kano kavideo ndimo hano. Urankunda? Ngenda gukunda abizi rwose. Akira, fasha telefone. Ubu nanjye noneho ngiye kubona ko mukunda kwiga. Fatira kano kavideo ndi kugenda. Intego zawe ufite ni izihe? Ariko se wavuze ibyo kuba? Kafatire ndimo hano. Ariko si urukundo rwose ruganisha mu kubana, urumva? Ngenda ndashaka kugutuza mu rugo tukabyarana ahungu n'akobwa, nkakugurira baze, urumva? Baze urazizi? Bya bitenge biva Tanzania. Nkakubakira inzu y'ibyumba 4 na salo imeze neza, irimo sima, ifite amabati ameze neza, ifite nkakugurira, si ukunda amata, nkazana inka 3. Hanyuma se intego ufite ni izihe? Njye intego mfite ni uko tuzahuza amaboko njye nawe tugakora. Ni ukuvuga ngo tuzatungwa n'ibyo twakoze njye nawe. Nta taje ngira, ibyo bitenge bigezweho ntabyo nakwibonera, ahubwo njyewe hagati yanjye nawe. Nshaka kugira umugore mwiza, umugore utazigera ababara, umugore utazigera yahukana ngo namukubise, umugore utazigera abura icyo kurya. Yewe nushaka na mayoneze nzayikugurira, ariko ni ukuri wihangane, sibyo? Ni ukuri I love you bebe, ndagukunda bimwe byahatari, ariko ngukunda umva. Mana ndagukunda, ni ukuri njye ndagukunda umva, n'ikimenyimenyi ngukunda nk'uko ababyeyi bakunda igitoki kirimo ubunyobwa. Ibyo birumvikana. Cyangwa iki? Cyangwa nyine uko ibipusi bikunda avoka. Ahaha, cyore. Okay, sawa. Hanyuma se we intego zawe ufite ni izihe? Yewe urabona hari izindi se yagira atari zo kukwibira. Nk'uko nabikubwiye, njyewe intego mfite ni uko twabana tukabyarana. Ntabwo tutabyarana nagumya nkagukunda. Ikindi cya kabiri, njyewe mvuka mu muryango ukennye, babandi batunzwe no guhingira abandi, ariko ngufitiye urukundo. Nta modoka ngira, nta muntu wo mu muryango wacu wize atunga imodoka, nta muntu wo mu muryango wacu wize atunga imodoka, nta n'uwatunze igare, yewe nta n'uwatunze igorofani. Ariko ababyeyi baratureze turakura, mu bukene bari bafite baratureze. Wanamubaza ko umaze gutandukana n'abagore bato. Unyemereye uriya mwihore mubwire ingamba mfite zanjye nawe, unyemereye twakora twembi tugatunga urugo rwacu, nkagukunda ukankunda. Ongeraho ko unafunguwe ariko. Okay. Ibyo nibyo byatumye mushorerana nk'ibutse. Umva, ngiye nkubwire. Ntabwo byakabaye ngombwa ko mvuga amabanga y'undi mugabo mugenzi wanjye, urumva? Uyu nguyu afunguwe vuba, ni umujura ku gasozi k'iwabo baramuzi, urumva? Okay, ibyo ndumva nta n'ikintu uyu nguyu yanakugira. Urumva? Reka niba ushaka ko azagutera inda akaguta. Ndumva ibyo ngibyo mubitsinze. None ikindi gikurikiyeho, ngaho noneho ni mu Rwanda. Turwane ubu ngubu, urabona uyu muntu warwana nawe ugafata he? Uragira ngo muheze umwuka? Mu Rwanda nyine, sinjye bibisabiye. Ariko shere wagira ngo bankubitira aho koko? Ushaka ko mwicira mu maso yawe? Njye nkubwiye ngo murwane. Basi mpa akandi kazamini koroheye. Ngaho noneho ni mu Rwanda niba munkunda koko. Ikizamini cya mbere mwagitsinze. Ikibazo ni uko baraza kumfunga ngo nishe umuntu. Turwane ibyo ushaka. Nasi mbabwiye kwitana ko mbabwiye kurwana. None se nimwica agahera umwuka? Kuva nava singize ndwana, ariko kubinegetse ngereka mbikore. Nari kumwica nyine. Namwica. N'icyo ngicyo mwagitsinze binyeretse ko mwese mwangwanirira. Yewe nari kumwica. Ikindi kizamini cya kabiri gihari. Aravuze ngo tubireke, aravuze ngo tubireke. Mubireke. Ngaho buri wese nashyiraho amafaranga. Iyo ubanza ukareka njyewe nkabanza nkanamumena n'ingasire noneho. Amafaranga rero twagiye. Njyewe mfite amafaranga. Bose ndagukunda. Aya mafaranga. Bose ndagukunda ni bibiri. Niyo nabashije kubona. Nta kindi kintu ufite ariko ndagukunda. Ubyemeye ibi bibiri twabiheraho. Wacuruza inyanya, wacuruza ibisheke kandi twabaho. Kandi twagera ku kintu gishimishije. Rwose rero unkundiye, wankunda kuri bibiri byanjye tukibana tukabyaza umusaruro. Rero rwose nyirambitse hasi rero ubyemeye. Hanyuma wowe. Ariko ubwo urumva 2000 umuntu yabimaze. Nta bunyobwa burimo, nta nyanya zirimo, nta ntoryi. Sheri iwanyu muri 2000, reka niba ari nodozi agiye kukugura. Wajya mutanga amafaranga afatika. Ndashyiraho 3000 ngenda naguterere niba. Kosera. Ibizamini byose ndi kubaha kuki mbona muri kubitsinda. Amafaranga ntabwo aricyo twabuze we. Amafaranga ari urukundo ariko. Utazabona uri umusaza bakagira ngo wakujije n'ikuzo. Urumva? Amafaranga ari urukundo rero. Ah, nibutse ikindi n'iki nacyo muragitsinze. Noneho rero sasa, noneho niba hari uwunkunda byanyabyo, Nushaka byanyabyo, uvuge kujya mu kuzimu, biseriye. Ndajyayo nzuke nze dukundane. Urumva? Iyo umuntu Rero ashoye biriya biziba iyo umuntu n'ikiganza yashoye urukundo cyiwe. rwe nimukazana ubugoryi. Uwuzi ko ankunda byanyabyo nayora ari amazi anywe n'ikiganza cye. Nanjye none ndatambyemera, nta kindi kizamini nanga, icyo ni cyo cyanjye. Amazi y'ibiziba. Ariko se, ubu ngubu unyweye amazi nkapfa, wakundana nanjye? Vuga, abapfuye se ni bakeya? Data ko yagiye ntiyari umuntu wari umurushije iki? Naho ngaho utangiye kurengera. Nibyo rero. Data mukundwa, njyewe reka nyegere ndebe igishoboka nicyo ndi bukore. Data mukundwa, Chéri, ni amafaranga ngaho ubundi njyewe ushaka. ntacyo Njyewe nakora ku wegukanye. bwawe, sibyo? Ntacyo nakora upfa kucyisabye. Iyo naragukunze, nta bushobozi mfite, nta mafaranga mfite, sindi mwiza, sindi munini, ariko naragukunze. Nagukundiye umutima wawe. Umutima wawe wamfasha tukubakana kandi twagera ku byo dushaka kugeraho. Naho ibintu byo ni ibishakwa, hari ababifite byagiye bigenda, ariko biba bishatse mu buryo bwemewe n'amategeko, mukabushakana mukundana, musangira mwarara igikoma mukundana, ntacyo mutageraho. Mukundwa, kuko ubisabye, amazi ngiye kuyanywa. Ariko kuki urondogora wenyine? Njye ntabwo ndi umukundwa. Nanjye ndabye Oya, umukunda. reka banze nanjye mvuge ibyanjye. Ikizamini Akira aya mafaranga. natanze. Kwanza njye mbanze nkwereke. Amafaranga nayo nshaka. Wanayakenyerera. Ikizamini mwese Ako wagira mwabitsinze. Utu dufaranga. Oya, ibi ntabwo N'ubundi no. nta kintu ngenda ibuye amaze. Okay, ntacyo, tuyajugunye. Nta kibazo, ubiyerekeye aha ngaha nabyo ndabibona. Ariko rero banza nanjye unyumve. Urayanywa nayanywa. Nanywa amazi njye nkayakuba gatatu, ntacyo kugenda bite. Ashobora kunywa Uri igikombe. buyanywe niwe uri bunsi. Ahubwo avuga uri buyakamye, uri buyakamye. Oya. Ushaka kunywa amazi cyangwa ushaka uyakamye? Ushaka uri bunywe. Genda aradaha yakamye gutya none. Anywa, nta kindi. Banza n'iribase nkwereke sha. Si ukunywa amazi uvuga se? Daha mu kiganza, nabase ni ikiganza ajya gutya na Ntacyo urukundo utazakora. Ntabikubwiye wowe ukundana n'abasazi, ariko reba umusore nkanjye. N'abasazi. Imbaraga kime, reba guterura umufuka w'akawunga. Ngiye gufata uyu nguyu ufite umutima anyeretse ko yanyitangira, ndetse bibaye ngombwa n'amaraso ko ya sinzi ibintu byagenda nyine ukuntu abivugamo. Ahubwo we nta mutima ufite, reka nijyane n'uwo. None urabona njye nta mutima mfite? Njye mfite igihaha? Nta rukundo. Urabona njye mfite igihaha? Reka sige nkubwiye, ni ukuvuga ngo urukundo ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari amazu, ntabwo ari amashuri. Urukundo ntabwo ari ibikorwa, si n'ubutumbi. Reka mbikubwire neza, ujye no gushaka undi nshuti cyangwa undi mukunzi ikizubahiriza. Urukundo ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari ubugayi, si agatuza, ntabwo ari amashuri. Urukundo ntabwo ari imitungo. Amahirwe yo kugira undi muntu ukunda rero, inshuti yanjye, ngo twabanye twari dukundanye, ntuzajyane amafaranga cyangwa imitungo. Gabanya, nabyumvishe. Rwose. Urukundo ruba mu mutima, ntabwo ruba mu bikorwa. Urukundo ruba mu kunywa ibiziba. Ruba mu mutima. Ubwo rero nawe ngushatse za magabo wewe, ubwo uragiye ugiye. Ahubwo bayi. Katwigendera ahubwo. Njyewe najyanye umutima w'urukundo, wowe ujyana amafaranga. Sha. Ahubwo bayi. Mugende, mugende iyo mugiye, ubundi hari uwababujije akubura. Nanjye nihagararagaho, ibintu bambwiye ni ukuri. Ntabwo urukundo ari amafaranga, si amasambu, si iki. Erega hari n'akandi karongo nigeze kumva muri Bibiliya ngo urugo ngo niba ari ngo n'imitungo ngo n'ababyeyi, ngo umuntu ngo biragwa n'ababyeyi, ariko urukundo nta wandi, urukundo umuntu aruhabwa n'undi. Ariko sha, nimujyane, nzashakira n'ahandi.